Habaye gutandukana na APR, ubu ndi umukinnyi wa Rayon Sport biri official. Urabona ni ekipa ikina umupira mwiza, ni ekipa ifite abakinnyi beza. Kuba wiyumvamo ko ugomba kuza hano byonyine ni icya mbere ku ekipe iri club champion, byonyine kuri njye nicyo cya mbere. Bari baratubwiye ibyiza bya Rayon Sport. Urumva maze nk'imyaka nk'itatu nzi ibyiza bya Rayon Sport, nta gitutu ndi. Bari abakinnyi b'ikipe ya APR FC, ariko kugeza ubu tayari bari mu ikipe ya Rayon Sport, ikipe bakunze guha akazina ka Gikundiro. Ngira ngo uko bakiriwe ni ibintu bitangaje cyane, ni ibintu ubona ko abafana babo bari babishimiye cyane. Hano hari ku kibuga mu Nzove. Ya, ni abakinnyi barimo Amrani Nshimimana, Rugwiro Herve, Sekamana Maxime ndetse na Mirafa Nizeyimana. Aba basore bahoze mu ikipe ya APR FC, baje rero ku rutonde rw'abakinnyi 16 ikipe iherutse gusezera mu mpera z'icyumweru gishize. Ku munsi w'ejo nibwo abangaba berekanwe ku kibuga cy'imyitozo cya Nzove, ikipe ya Rayon Sport ngira isanzwe ngo wenda ikoreraho imyitozo. Banasanzeyo abakinnyi ba Rayon Sport mu myitozo. Yeah. Mu kuza kwabo ngira ngo baje abantu bose bahita bahindukira bareba inyuma. Akageti benda kugaturitsa nk'uko uri kubibona. Abafana bari babibwiwe ko abo bakinnyi bari buze kuba bari bamaze gusinya amasaha yabanje, bo bakomeje kugenda babikanga aha bati binjiraga baraza ryari. Urabona ko rwa rutabura na ka kavuyo ke ntabwo kagenda gashira. Uwinjiye bwa mbere asuhuza Mirafa Nizeyimana. Akaba yarakurikiwe na Rugwiro Herve. Herve Rugwiro. Yinjira Amurani. Amurani nawe waje akurikiraho, ndetse hakurikiraho Sekamana. Sekamana Maxime. Abo ni abakinnyi bane ikipe ya Rayon Sport yasinyishije ikuye mu ikipe ya APR FC, cyangwa se APR FC nyuma y'uko yari ibirukanye. Ngira ngo wenda ku bantu bakurikirana cyane iyi video y'igihe gitoya, ku byishimo by'abafana, urabona ko abafana inyuma bari bakubise buzuye, no mu bindi bice wenda tutabashije kubereka, ariko urabona ko aba bakinnyi basa nkaho ko batagaragaje akanyamuneza karenze cyane. Ya, benshi cyangwa muri bo- wenda ibyo kubirukana biracyabarimo mu abenshi mutwe. Muri bo harimo babaye choqué kubera igihe bari bamaze muri APR, nka Rugwiro Herve, imyaka 8. Ni umukinnyi ukubwira ko ikipe ya APR FC ari ikipe yamureze, niyo kipe yamenyeyemo ubwenge, niyo kipe yatangiriyemo umupira w'amaguru muri academy, aza kuzamuka agera mu ikipe nkuru, ayikina iyo myaka yose, atwarana nayo ibikombe bigera ku 9 bigiye bitandukanye, birimo igikombe cy'amahoro, birimo shampiyona. Ni umwe mu bakinnyi we ntanatinya no kubikubwira ko n'uburyo yatandukanye n'ikipe ya APR FC atabyishimiye. Gusa barimo Sekamana Maxime nawe aravuga ati n'ibyo gihe cyari kigeze kugira ngo mbe najya gushakira ubuzima ahandi, kuko muri APR yaramaze iminsi atabona umwanya wo gukina. Ni uko nguko rero, niyo mood mu Nzove yari ihari, aba basore bakirwa na bagenzi babo, urabona ko nabo bagendaga bababwira ati ikaze, murakaza neza mu muryango mugari w'ikipe ya Rayon Sport. Cyane cyane abafana, reaction z'abafana ntibabura udukoryo. Dore nk'uyu yagize gutya aheka ajya, twabyitaga gutya, ntabwo ari mapyisi kuko amapyisi aba yamucuritse. Yamucuritse. Ahubwo hano yamushyize ku bitugu nyine, agenda atemberana Sekamana Maxime, niba ntibeshye, aho yagiye amubwira ati rwose mu bareyo dukunda abakinnyi. Abakinnyi. Ariko buriya abafana ba Rayon nanone bagakunda ibitego. Abafana ba Rayon buriya utaberetse ibitego rwose nta bintu nicyo byinshi bivuze, kuko ni ikipe ya Rayon Sport umubare w'abafana mwinshi wo byonyine, niyo utaba usanzwe ufite iyo ntego, abafana barabigutegeka, kuko ni ikipe yamenyereje abafana bayo gutsinda, kandi abafana baza ku kibuga kubera ko ikipe itsinda. Kikongera ko ni n'ikipe itunzwe n'abafana. Ni ukuvuga ngo umufana aza kureba imyitozo akishyura, umufana niwe uza kureba ikipe ya Rayon Sport yakinnye akishyura, kugira ngo n'umukinnyi azabone uko ahembwa. Bivuze ngo rero icyo bisobanuye, umukinnyi aba agomba guhereza umufana ibyishimo biturutse ku gutsinda, hanyuma umufana nawe agakora mu mufuka agatanga amafaranga. Agatanga amafaranga. Hano dushobora kwemeza ko Rayon Sport ni ikipe y'abafana, ariko nanone bigoranye kuyijyamo ntutsinde, ntabwo wayirambamo. Ntabwo wayirambamo, kuko abenshi babwira ko muri Rayon Sport umuntu abaho kubera nyine nabyita nka mbarubukeye, kuko ni ikipe niba utitwaye neza ntibari bwite ngo ufite amasezerano, ngo uri muntu ki, ngo ufite iyihe statut. Ubwo abantu bafatira urugero kuri ba Manzi Thierry na Niyonzima Olivier Sefu, bari mu bakinnyi babanzamo. Bitwaye neza. Abangaba barirukanwe kubera case runaka. Ni ukuvuga ngo muri Rayon Sport ni ukuba urimo bivuga ngo ndahari uyu munsi, ariko ejo nshobora kuba navamo kubera impamvu runaka. Ukagira discipline, ikindi ugatsinda ibitego, n'icyo abareba baba bagushakaho. Wenda dusoza, abantu badukurikiye, wowe utarakanda subscribe, kanda akamenyetso k'umutuku kanditseho subscribe kugira ngo uzajye ubona n'izindi video zitandukanye utasanga ahandi. Ariko wenda tugarutseho gatoya, umuntu yakwitega iki kuri APR na Rayon Sport? Zahanye abakinnyi bose ku mpande zombi bagiye batishimye. Ya, ni ukuvuga ngo muri derby izahuza aya makipe, abantu bitege kongera kubona uguhangana, kuko nk'abafana ba Rayon Sport ku munsi w'ejo baririmbaga bati: "Rugwiro Herve noneho ubaye umukinnyi wacu," bati: "Wa mugeri wateye SF," yigeze kumutera umugeri muri derby bamuha ikarita y'umutuku, atuzawusubiremo, ubu noneho urabyemerewe. Ni ukuvuga ngo abafana batangiye kubishyushya, abakinnyi nabo bagiye muri Rayon Sport barimo ba Manzi Thierry bayivuyemo batishimye. Ni abakinnyi nabo bagiye muri APR bashaka kuzihimura kuri Rayon Sport igihe icyo ari cyo cyose bazahurira. Ni ukuvuga ngo derby, uko byagenda kose, uyu munsi ubu tuvugana yatangiye gushyuha mu bafana ndetse no mu bakinnyi, mu gihe n'imikino y'umwaka utaha itarajya ku mugaragaro. Navuga ngo ntuze calendrier y'imikino ntirajya ku mugaragaro ngo aya makipe amenye igihe azahurira. Amenye igihe azahurira. Yes, tubashimire mwe mudukurikiye mu bice bitandukanye. Aho turakanda subscribe, kanda ku kamenyetso k'umutuku kanditseho subscribe kugira ngo uzajye ubona n'izindi video zitandukanye utasanga ahandi. Ntiwibagirwe gukanda n'iyo nzogera ihitiza kugira ngo video dushyizeho izajye ihita ikugeraho mu buryo bwa notification kabisa. Keep following, keep subscribing, like, comment. Aba APR muri he? Abareye muri he? Kugira ngo tugende twiganirira, bizaba bishyushye muri uyu umwaka. Gusa football, ce n'est pas la guerre, ni il faut bajya bavuga ngo il faut savoir faire, ni kumenya ukuntu wicenga ukinjiza igitego, c'est ça le football. Naho iby'intambara, by'amakofe, by'imigeri, apana muri football. My name is Didas, keep watching. My name is Didas.